Se muhungu wawe? Niriwe neza, mama. Meze neza. Cyane. None se reka tuganire. Uriya mukobwa nshaka ko umushitura ukamushyira mu mago bidatinze, bya vuba vuba. Bimeze gute? Ushaka ko mushyira mu mago fast? Biriya bintu by'ubugoryi wizanishije ngo uzamutungisha umwana wawe, umugore wamutungisha homo koko? Si ikibazo se? Ni ikibazo, mama, njye ni ikibazo. None bimeze bite? Umva rero, buriya rero njye nasaga nkaho nari kubyiyumvamo neza, ariko noneho njye nimba ufite gahunda, umukobwa nta kibazo, ndamushaka pe. Uramushaka? Byatari, mama. Si ubizi ko papa ari umunyamashengesho? Ndabizi ko asenga. Yaransengeye burya cya gihe. Impamvu nari mfite ubwoba nkavuga amagambo apfuye, agapipi ntabwo kahaguruka. Burya se? Byatari. Yego. None ubu gasigaye. Kutambwira? Erega nari mfite isoni, mama. Ibaze kubona ikintu Ukangirira cy'ikigabo. isoni ndi nyoko. Iwe, ibaze kubona ikintu cy'ikigabo kibwira Uri nyina. bunanyereke nkareba ko kadahaguruka. Mbabarira. Ngiye guhita mushaka, umbwire mu masegonda nka 30 ubone igikwe n'amadara ntashinga. Biragusaba kumusaba imbabazi. Yagiye yarakaye, aravuga ngo ntabwo yava iwabo nta kintu abuze, ngo aze gutungishwa nawe n'isabune iwacu. Biragusaba gusaba imbabazi, dore mba nicaye hano numiwe. Ngiye kugenda mupfukame imbere, mucire bugufi. Uce bugufi iyo narimba, ariko unamuzana. Okay, nta kibazo, ndanamuzana, nta kibazo. Ariko siko twanakoresha n'ubu ko ari iwacu, ariko wa mwana we Aho uzi ko ari byo. atazaducika. Aho uzi ko ari byo. Ushobora kuba uri ibandi. Ni ukuri kw'Imana. Eh. Njye navukiye mu mujyi city. Mva wakira. Urumva? Ibintu uri gukora aho jya ntabwo uri mama. Umva waraye. Meze ute se? Ni karibu, icara. Icara. Twageze amahoro? Ni amahoro. Ko watinze mu mayira se, mukobwa wanjye? Nanjye aha ngaha noneho ni akaga. N'imvura yaguye, ubunyerere ni bwose. Imodoka se zigenda ntizabuze? Zabuze, ntabitekereje ariko. Kandi narebye ko yaba imvura. Cyane nyine ni akagendo gato, ariko nabona hasi n'amaguru kubera ikibazo. Ihangane, byari ngombwa kuza. Dore ba se wabo wa wa muhungu baje. Yego, turi mu nama y'ukuntu twapanga ukuntu twaza gufata irembo iwanyu. Ubwo navuze ati: "Nimwabikora ngo mujye inama, umwana wanjye, umukobwa wanjye, umukazana wanjye adahari, muze mubipange nawe yumva munamurebe." None se umuhungu wawe koko ko nawe adashobotse? Erega buriya nanjye byambereye ikibazo. Umva. Umuhungu wacu reka twaramuhanuye, nta kibazo, yisubiyeho rwose. Umubyeyi simbizi. Yisubiyeho, n'ubu twahoze twicaranye nawe turi kumubwira: uriya mukobwa uzamushaka cyane, uzamushaka, aho kugira dute igihe ngo tujye gufata irembo. Tubwize ukuri, ati: "Mama," ati, "nanjye nagire ngo ndebe kankunda," ati: "Nanjye naramubonye ngo mpitamo." Wanjye. Urameviye. Tabuka, tabuka aha ngaha, ndagukeneye. Noneho ndemeye. Icara hano, dore ko njyewe wari warananiye, none ko wigenje. None se viye? None se muhungu wanjye? Karame. Uyu mukobwa koko kuki ushaka gutuma guca mu myanya y'intoki? Rero papa, kiriya gihe ntabwo nari namaze kwiyumvamo ko naba nashaka, ariko nimba koko biri sérieux, ngewe umukobwa ndamutwara. Twe turabijyamo rwose, turashyiramo n'imbaraga n'umuryango. Ariko Ugomba mujyane. kugira icyo ukora, uyu mukobwa ntagucike. Urabona atazakuviramo, atazaguha icyororo kimeze neza koko, muhungu wanjye? Hari undi mukobwa uzaba umeze nk'uriya? Njyewe nanyubaha, ntabashe kumfata nabi ngo akagabo k'amabwange, nta kibazo, tuzabana pe. Kuki utekereza ibyo? Kuki utekereza ibyo? Ubwo wabona utaniyizeye? Ubwo uriyizeye? Wanjye ndiyizeye cyane. Ikibazo ufite? Ibintu wamubwiye. Njye nta kibazo mfite, papa. Nta kibazo ufite? Nimba unagifite watubwira tukakuvuza, abaganga baba bahari. Okay. Bikarangira. Cyangwa ufite ininyi, ntabwo mbizi. Njye ndemera Ariko kumusaba umukobwa imbabazi. aremera kubana nawe, ariko utamugerageza ngo umubwire nabi. Okay, njye ndamusaba imbabazi y'ibyo nakoze, ariko Musaba imbabazi rwose, gerageza ubimwereke. Abone ko Kumugusabira wacyana. Musaba imbabazi, musaba imbabazi. Nta kibazo. Nawe turebe. Musaba imbabazi mwumva se? Wenda ndamusaba imbabazi mudahari. Sinzi uko ubishaka kubikora, nimba yego. Uzi ukuntu tugiye kubigenza se? Ngiye gusaba imbabazi uyu mukobwa, nabasha kumpa imbabazi turakora urugo, yego. Araziguha rwose. Uranyemerera, Mutoni? Genda gusaba imbabazi y'ibintu nakoze. Okay. Njye ndi kugusaba imbabazi y'ibintu nakoze, y'ibintu navuze bidahesheje Imana icyubahiro. Mbabarira, sinzongera kuvuga ariya magambo mabi agukomeretsa, sibyo? Urabinsezeranya ko utazabyongera? Yewe, uzabaho neza, biriya navuze ntabwo bizigera byongera kubaho ukundi. Usezeranyije imbere y'uncle wawe na mama wawe? Yes, njye rwose nabo babyumve, musabye imbabazi. Nanjye ndamusabira imbabazi mu mwanya wanjye rwose. Nimwiyumve. Nimwiyunge rwose, ni ukuri bana ba. Okay, nta kibazo. Zagutungisha ibinyomoro, utunanasi twa energy, za coffee, so nta kintu uzamburana, Mutoni mwiza. Yego. Uncle, Abana bariyunze, ni byiza Urishimye, cyane uncle? rwose. Nanjye ndishimye. Turishimye, turanezerewe. Okay. Twari twahungabanye, urugo rwasenyutse, Igisigaye twikanze. ni ugushaka rero umukobwa mwiza. Urabona umuhungu wacu akeneye kubaka urugo, ugomba kuza nyine mugafatanya, mugakora urugo rumeze neza. Ntabwo azakunaniza, turabizi. Tugomba gushaka ikintu dukusanya, tukaza kureba ababyeyi bawe, tukabashimira ko batubyariye umugeni mwiza nkawe rwose. Turamuhanura rwose. Rwose. Humura. Ariko n'ubundi bananije, njye nta kibazo nari mfite. Yego. Cyane cyane ko mama we yari inshuti yanjye, biramunganirijeho, yarambwiye uko ateye, imico ye, ibintu byose, numva njye nta kibazo. Kandi pe na nawe mbona umwana mwiza, mbona mukunda, usibye gusa utugambo tube nyine turi aho tutanshimisha, ariko n'ubundi nta kibazo nari mfite mu mutima kirenze. Uriya mama we ni mushiki wanjye, yarampamagaye ambwira ikibazo cy'umuhungu, ndavuga ati nzaza mugufashe, tunamubwire amusabe imbabazi. Arabyumva, umuhungu nyine yarabyemeye, na papa we arasenga cyane, yaramusengeye, nimba ari n'abadayimoni bamurimo bamuvuyemo, nta kibazo gihari rwose, ntabwo azigera akugora. Neza abana ototeta. Urajya he? Ndajya mu rugo. Urajya gukora se iki? Ndajya mu rugo. Hako narabivuze ukuntu cyabaye. Igiki? Aba bashyitsi biriwe mu rugo wababonye? None se reka mubaze, sibyo? Aho mvuye urahazi? Hako ubwo uratekereza? Mba ndimo ndashaka umugati, nubona naku Uwo ushaka hese? Ubwo wari uyobewe yuko Mutoni ari buze na base wa Kennedy bahari? Wari ubiyobewe? Ntabwo nari mbikubwiye. None se ubonye naza mucaka nari nje mu kiraro? Ariko kurya nkuraza mu kiraro cy'ihene, we wa mugabo. Ubundi nyine njyewe ubundi ndabimenyereye, sibyo? Nibuye ikintu cyose icyo ari cyo cyose wakora, ntudatekereza ukuntu dukoresha ubukwe bwa Kennedy va bukava mu nzira. None se nanjye Ufite nibyo ibibazo. Nanjye mba ndi mu mbimbiriza byo kugira ngo Ubu ushake si inama amafaranga. yakorewe mu rugo wari uhari? Uzi inama yakorewe mu Wowe rugo? ntabwo uba uhari. Njye mbamara? Yes, ubu ugomba None se kunyumviraho. ntabwo ari wowe mutwe w'urugo? Ndi umutwe. Uri umutwe nyine, uri umutwe. Nyine njye ndi umutwe, sibyo? Ariko noneho reka nkubwire, mbabarira uce bugufi tukurikirane bya Kennedy. Njye nari nagiye gushaka amafaranga, gupanga biriya bintu, nimba wari uhari nanjye mba ngomba kuba Amafaranga ari ndi he? gushaka. Yazaniye, yashire hano. Nta nubwo wemerewe no kubika Nyine njyewe n'amafaranga do mu njyewe mfite hano kibiri cyanjye, sibyo? Mpereza hano nyine. Nyine iki ni kibiri cyanjye. Zana hano. Ndaranywereye. Zana hano. Ndaranywereye. Ndavuze ngo yashyire hano. Ubundi wowe wemerewe no gutunga amafaranga? Ese wabaye witonze? Shyira hano. Ariko utazasebya. No gusebya se? Usebya mu bantu, madamu wananiye. Urambaza iki? Nyine warananiye, urumva? Nakunaniye None se, se nakunanije iki? Ariko se mbwira, abo bashyitsi bagiye? Batagenda se, bari kubura nyir'urugo bakakomeza bicaye mu rugo bamara iki? None se Batagenda. umugeni ari kureka kujya kwinywera ka gatama ngo ni abashyitsi ni abawe, urumva? Umva. Njye Kennedy n'iwanjye ngomba Tugende. kumukoreshereza ubukwe. Ndagukanda iyo nzoga wanyweye iri bugushiremo, ngo ntabwo wari kuza kuganiriza abashyitsi ngo ugiye kunywa agatama. Wasanga n'isosi nyina asize ku isahani wayinyweye. Ako se mwana yanjye, koko uyu muryango ko ndi kumva ha? Ariko se ubundi koko uriya mugabo koko ni pasiteri? Buriya ko mbonye bari abantu bari gushwanira mu nzira, buriya bambonye bagaceceka kuriya, mwana wewe, uyu muryango ngiye kujyamo. Ariko buretse, buriya amasasu ararutana. Ubu ngubu tugiye kubana, nanjye mbaza bariho. Iri bugushiremo. Ko ntabwo wari kuza kuganiriza abashyitsi ngo ugiye kunywa agatama. Oya, nakuswatura. Oya, nakuswatura. Nakuswatura. Ushwatura nde, ushwatura. Nzaguhindura amabara. Cyangwa uragira ngo urugo rw'umuhungu uzabutabura amabara. Nzaguswatura nge. Ushwatura nde? Ushwatura nde? Ushwatura nge. Njyumve. Nzaguswatura. N'imigorigori uba urimo uba wiriwemo nyine bagakora imigori itaba imigorigori urambwira ngo nzataha ubukwe bw'umwana wanjye ngo wanshwatuye ngo nahindutse amaraso. Iyo ni imigorigori kugira ngo ntabwo ari imigorigori, iyo ni imigorigori kandi ufite neza. Muraho neza. Muraho neza. Yego turaho tumeze neza. Turakomeye. Mwadusuye. Nari gutambukaho gato ndavuga reka nce mu rugo ndebe ko mbabona mbasuhuze nanze guca ku rugo. Natwe turimo twari turi kwiganirira dupanga gahunda z'umuhungu wacu nyine, ubwo rero nyine tuzababwira buriya twakureka ugakomeza. Yego ngaho ugenda mukazana wanjye. Yego mama, yego. Mukazana yenda nkugutesha wasanga n'isosi ya nyina size ku isahani wayinyweye. Akose mwana yanjye koko uyu muryango kandi kumva ha, ariko se ubundi koko uriya mugabo koko ni pasiteri buriya kambonye bari abantu bari gushwanira mu nzira buriya bambonye bagacika kuriya. Mana wewe uyu muryango ngiye kujya ariko buretse buriya amasasu ararutana. Ubu ngubu tugiye kubana nanjye mbaza bariho nta nubwo kwanza umwanya wanjye wose natakaje, nta nubwo uriya muhungu ngomba kumureka, nzagumana nawe niteye kuri siniteye kuri nyina ko nawe numfasha atoroshye, ariko nanjye sha ku bisasu z'abajye ko mbishoboye babona ngo ntuje ngo meze ngo neza ngo ndakara abapeze ntabwo bazi ukuntu tuba tumeze, nanjye ndaje mbajyamo mbazi. Pasiteri ra? Pasiteri. Shaka rw'iki gihe ni hatari. Amabara. Turaryanditse. Nyine turaryanditse ariko ari kujyaho. Ni wowe uri kujyaho. Ko twashwaniraga mu nzu none bikaba bigiye kukarubana. Umukazana tuguyemo hagati turi kuryana. Ariko njye amafaranga ndayafite nzamukoresherezamo ubukwe. Ngaya kibiri. Ayo ngayo azabukora. Azabukora. Azabwarika. Umugore wanjye arananiye ariko nubwo ananiranye turananiranye. Ese reba ejo yandaje mu ihene andaza mu ngurube harimo aranota ubu kumbigenza ko ndushye nkiri mutoya. Umugore arananiye ubu se koko ubukwe bw'umwana wacu nitudahuza aho ho umuhungu wacu azabona ukuntu nawe yakwiyubakira urugo. Tugomba kwitekereza ndetse n'amasengesho menshi. Ariko nakoreka ngende. Anko uvuye mu kazi se anko? Uvuye mu kazi muhungu wawe. Hari ikibazo? Ikibazo rero ntabwo cyabura nyine bitewe na ziriya gahunda turi gupanga twenda gukora. Wanyunganiye mu buryo bwo kugira ngo uriya mukobwa mbashe kumutsindira. Oya humura, ikibazo cyawe ugomba kukishyiraho n'umuhungu wanjye. Urabizi ntabwo natuma nawe ugenda ngo ibintu byawe bipfapfane kandi mama wawe na papa wawe urabizi nawe ukuntu babanye, ntabwo ugomba gukora ikintu ngo ugende ugere ikirenge mu cyabo. Nimba bahora baserera nawe ubibona, wowe ugomba kugenda mba mbibona babanye mu miguruko ni amahoro nayo, kandi urabona iriya turufu y'uriya mukobwa umeze kure yancitse ntabambuza amahirwe. Uriya mukobwa rwose Naguce mu myanya y'intoki. Okay, mfasha rero. Rwose ngenda bijyamo, nimba ari n'imodoka nzazishiramo. Yego. N'ibishoro byose rwose ndabigufashamo. Ariko uriya mukobwa abo wawe. Uncle, uzangurire n'akamodoka. Hoya rwose humura, nubitwara neza mukabana nkabona mumaranye amezi nk'atatu mutabanye nabi. Yego. Ebana nzagukorera icyo ushaka. Kuko urabona umukobwa mwiza nk'uriya nagakwiye kugenda n'amaguru.